utinya abantu utinya ni Imana bura nubukwe buri bwo cyane ntanu gutwika yaka yararongoye Imana ntago nta muntu utarongora none se wowe iwabo wakeza ko mpaze ko mpaze neza ese ahubwo ikibazo ufite nuko keza atagutumiye mu bukwe nta nubukwe nashaka kujyamo keza we mwibuke ko yaka agiye kujya muri Amerika muyo ibintu bashiki bacu bakunda bakunda visa bakunda visa bakunda ninyama nzarikora usuko usuko ushobora gukora muri umuna wawe muri ushobora gukora ubukwe muri umuna ntabugenewe ariko ngiye nkabuzamo ntago byemera cyangwa urabyemera ibyo ntago kukira no watashye ubukwe ababyeyi baya kandi babuzemo bari bahari icyo ni icyambere ku bantu nimba ku muntu wese ugifite dote na ugende ubusubiremo neza bwo ngiye nkubwisha ukuri yaka yakoze ubukwe abantu mwumva ngo yaka ngo ni imiteguro hariho abantu nagiye kumva nk'umuntu witwa Shangazi arimo abaza ibintu biraho ngaho numva by'amafuti kugira ngo yabazaga iki yatubwiye we nande yakayambwiye ko atarajya imbere y'ubutabera we yavuze kare n'ubutabera ataraje imbere y'ubutabera yakawe nongere mbisubiremo yego yaka yarangije kwipimisha ibintu byose yarangiye kugira ngo ajye muri kujya imbere y'umurenge byari kumugora ubisubize gute katagiye cyangwa umuntu utemera ko yaka yakoze ubukwe n'icyo umubwira uwabyemeye n'icyo umubwira azaza testing ya karebe nimba zikurongora cyangwa atabizi nise gukora ubukwe no kurongora bihuriye he none se kari cyo numva mushobora kwa mwaraduseho haranagwa shootinze baryamanye washootinze ubukwe none a nyine nge nakubajije ikibazo nka big man yakafite hamagara mama uzashake mama wa yaka cyangwa ushake umwe mu bavandimwe ba yaka waza ati yaka yakoze ubukwe ntiyabubwe yabukoze nkanje wahageze mbere yaka bwa mbere twakoranye impamvu uri abukwe bwa yaka bwabaye mu ibanga reka mbisobanure hari abantu bashaka nyine kuvuga ngo wakoze ngo ubukwe bwa yaka ngo warabuteguye nge ntago mbutegura kuko sinandi mu mutima wa yaka yaka icya mbere kirasha agiye kujya muri Amerika nkureho n'urujijo rw'ifoto yagiye igaragara ngo yaka ngo yagiye muri Amerika yaka oya yaka yira nkuru yabaye bavuga ngo yagiye ntagariyo Yes nanjye gusuzo kurikije JB Rwanda ari kumeze neza cyane aho ugira umuco byose byatangana mu gihe cy'amajyaruguru basaza n'ingera zuba neza ari kumeze neza cyane uko mubizi mene tugenda tubageza mu update agiye atandukanye muhereko kubona ubukwe bwa yaka wera ubukwe bwa yaka bwavugisha abantu menshi cyane bamwe nibyo abandi sibyo abandi barabeshya abandi iki rero burya twageze ngo dushyire amatsiko kuko nyina na nyuma y'ubwo bukwe twaje gukoresha yaka inkuru tumusanze ahantu nyine yagiye kuruhukira n'umugore we atubwira yuko ari byo ariko ngiye nanjye ku mutima wanjye mbabwije ukuri mfite akadute gato 80% nemeza ko atari bwo burabukwe kuko niba ari ubukwe tutabonamo impeta mbere uko tutabonamo ababyeyi ubukwe tubonamo ngiki so aka kanya no kugira ngo izo mpaka uko guterana amagambo ko ari n'umuntu kare wambwiye ati nateye impaka n'abantu nk'abangaye bambwira ati ubukwe nibwo abandi nibwo so turi kumwe n'umwe mu banyamakuru bagaragaye muri ubwo bukwe nebure wabuteguye simbizi menti agiye kutuganiza byinshi cyane bigiye bitandukanye kuri ubwo bukwe hano niba ufite dute ku mutima urava wasobanukiwe niba ari byo koko cyangwa niba atari byo nta kindi musabwa ni ukurikira kino kiganiro mugakora subscribe like share ndetse na comment ngiye nitwa big man kuri kamera ariho Joshua tugiye gutangira tumwakira rwose rekana nicare neza cyane pe amakuru yawe ndashima Imana n'abanyarwanda muri rusange men harashize igihe kinini tutabana se ubona nubwo ujya ukurikirana yawe tv nyine ndavuga face to face kwa kundi kuganira ya ni ukubera akazi kenshi umuntu aba afite urabona nino kovide mwana yatumye bamwe tunanuka abandi tubyibuha warabyibushye warananutse wowe njye narananutse umusa kubera iki njye ntabwo nigize nk'igikoma igikoma narakinywesha nkubeshye se ntabwo baguhaye ifu kari ifu ni nzi ko yigeze gutanga igiri ya fu yari iy'abantu batishoboye wowe urishoboye ntishoboye ese ko mfite amaguru n'amaboko reka kutishobora ntagaruka kuvuga ngo ni uko utabona amaguru n'amaboko njye ndishoboye mwana ubu nawe uwo munyamakuru wafashe iriya ngiye se nagiye kubona bayinzaniye mu rwego ngo turimo gufasha abantu ariko wari wibaruje ndetse nari kuyanga oya barayinzani bajyaga bazanira abantu tubajije na Joshua uri kuri kamera abantu bagiye nyine ni abantu bagiye babaruha iyo fu twibara ituzaniye ubwo uri umwambuzi umwambuzi se wambuye abakene gute se ngiyewe baratuzani baravuga ati dore ifu uruganda rwabageneye nk'abantu bamaze iminsi mudakora abakunje ko amadore ngo icyo bashaka kunywa igikombe batuzanira ifu ubu ni ukuvuga ngo na sire queen zanyweye ku ifu bazihaye nazo zarahaye uya twebwe bitewe n'akazi twakoraga
ko gucunga umutekano w'abanyarwanda mu buryo butanye byanye n'amajwi. Ya mwana nyine nuko ngukunda Imana ko nongeye kukubona. Ya men hashize igihe nko nk'amezi nk'umunani ndakeka mbere ya COVID gutyo. Men zijya hano tuherukanira duherukana mu rubanza rwa Zayin. Akoze uko ari byo niho tuherukanira cyera kabisa. Okay, bimeze bite rero? Ndashimira Imana n'abanyarwanda, nshimira n'abantu batashye ubukwe bwa Yakamwana. Batashye ubukwe bwa Yakamwana. Oh, none nshaka ko tuhita tugana. Nagiye kubona nanjye ndyamye mbona notification iraje Yakamwana koze ubukwe. Mbona uramukobwa asanzwe muzi. Uramukobwa twa Sandra sanzwe muzi kera nkora ku kinyamakuru kindi nabwo kikora cyakoraga kuri YouTube kitararangira. Numwe mu bantu nakoreshaga metrive menshi cyane. Nkeka ko namukoresha nka metrive nkane cyangwa atanu. Yikurikiranyije bwa mbere namumenye ko yajyaga mu mavideo nza kumumenya nabwo akaza yambwira ati dutwike ndavuga okay ntari bi njya kubona Yaka ashakanye nawe utinya abantu utinya n'Imana bura nubuko buri bwo cyane ntantu gutwika Yaka yararongoye Imana ntago nta muntu utarongora buretse Yaka yakoze ubukwe ubu ni kimenyimenyi Yaka ntari mu hano aha hano hafi mu Rwanda cyane cyane ubu Yaka mushatse jo nagora mubona ushobora kumubona ubu ari kubaka kanya fata telefone ya umuhamagara mubaze ngo uri nakwita ngende tankugurira Yakamwana yakoze ubukwe none se ni igiki mu ubu yakatuvugana ari mu kwezi kwa bo hehe nyine si ngombwa naga ari ngombwa ko makubwira ariko ubu yakatuvugana nimba ukurikirana zimwe mu mbuga nkoranyambaga za VD Frank urabona ko yakari mu kwezi kwa bo ari mu kwezi kwa bo niki cyanyemeza kubura reka mbikubwire Yaka ari mu ntara ya majyepfo urenze uturere tune ubwo wishakire mu karere ya Karimo ari mu karere ka Muhanga nako ni karere ka Nyanza cyangwa Butare harya butere ka Butare kabaho Yaka ari mu karere ka Huye Yaka ari mu kwezi kwa buki Yaka yakoze ubukwe biri seriye mwana okay men reka mbyemere ko gusa nje nshaka kukubaza ikibazo yego ni iki kiwe kikwemeza ko yakatakoze ubukwe utangira wavuze ngo nta babyeyi bari barimo kuva wavuka n'ubwa mbere wumvishije umuntu kubwira ngo njyewe sinshaka ifoto yawe ku buryo umubyeyi atakishimira ifoto z'umusa aha ababyeyi bayaka n'aba Sandrine harya twa Sandrine yitwa nde harya yego ndakeka ariko yitwa Keza barwaye indwara yuko batakunda amafoto hamagara mama uzashake mama wa Yaka cyangwa ushaka umwe mu bavandimwe ba Yaka umubaze ati Yaka yakoze ubukwe ntiyabubu yabukoze nkanje wahageze mbere Yaka bwa mbere twakoranye impamvu uri abukwe bwa Yaka bwabaye mu ibanga reka mbisobanure hari abantu bashaka nyine kuvuga ngemi ngo wakoze ngo ubukwe bwa Yaka ngo warabuteguye nge ntago mbutegura kuko sine ndi mu mutima wa Yaka Yaka icya mbere kirasha agiye kujya muri Amerika. Nkureho n'urujijo rw'ifoto yagiye igaragara ngo Yakango yagiye muri Amerika. Yaka yibereye. Ira nkuru yabaye bavuga ngo yagiye ntagariye. Ntagariye. Yaka yibereye ahantu ari kumwe n'umugore we Keza Sandra mu kwezi kwa buki. Ahantu bameze neza muri hoteli imwe nashatse kuvuga. Uri kubyumva? Izina ry'Imana yo mwijuru sindi kukubeshya. Yaka ari mu kwezi kwa buki ameze neza. Ahubwo mwebwe ndabagaya nk'abanyamakuru umuntu akora ubukwe mugahita mumubyukiriza ibintu by'amamikoro nkanjye wari uhari kuki navuze ngo ngende mujyane wo mikoro tugiye kumubaza haje mu rujo rwinshi niyo ubona ubukwe nta abaturage bose bakoze ubukwe kuki mutajya kubabaza ngo mubaze nimba Yaka ni umustari agomba kubazwe arazwe ubu niwe mustari wa mbere mu gihugu ukoze ubukwe Nuwa ambro koze ubukwe bwikiza. Konores yakoze ubukwe wa wigeze muzika. Bwibashijweho. Ubwanores se waramubajije. Ubwanores se bwari ubukwe bugaragara. Safi yaragutumiye mu bukwe bwe. Eh narindiyo. Hehe. Kwawe na foto yawe twabo. Ku murenge nari impari. Kare. Ku murenge nari impari. Ariko na foto yawe wabonye muri reception. Nese Yaka, Yaka yari hepfo. Ubu byaranditse ngo. Ehe. Uretse ibinyamakuru. Kwirebera hose twari turi hano ubukwe bwa bere. Safi Madiba akoze ubukwe mwibanga. Ubu se urusha ubushuti Safi nanizo ko niza atabo utamubonye mu mafoto umva rikora uziko ushobora gukora muri umuna wawe muri ushobora gukora ubukwe muri umuna ntabugenewe ariko ngiye nkabuzamo ntago byemera cyangwa urabyemera ibyo ntago kuki rano watashye ubukwe ababyeyi baya kandi babuzemo bari bahari icyo ni icya mbere ku bantu nimba ku muntu wese ugifite dote nawe ugende ubusubiremo neza byo ngiye nkubwisha ukuri Yaka yakoze ubukwe abantu mwumva ngo Yaka ngo ni imiteguro hariho abantu nagiye kumva
nk'umuntu witwa Shangazi arimo abaza ibintu biraho ngaho numva by'amafuti kugira ngo yabazaga iki yabazaga ngo ngese ngo yaka ngo wakoreye ubukwe erega naga ari ngombwa ngabantu bose mani ngo bafite ubukwe bakubwira ubu inshuti zawe zose uziko ziwenda inshuti zawe zose zaragutumiye Musa ababyeyi ba yaka icyambere cyo yaka afite ababyeyi bombe ibyo murabiza ntago mbizi ntago ubizi ntago mbizi nyine sarabafite ariko se yaka ntajwe kundi muntu buretse nta mubyeyi afite Fata video tu praying ugende urebe muri reception njye narabakubiranye hanze muri man izina ry'Imana nasubiye inyuma nanjye ari ahaboro bari bavuze uramujamara ubwo muzi umurundi wari burimo uramuzi ntago muzi ntago muzi nyine umukobwa amwambariye uramuzi wambariye keza uramuzi ntago muzi ntago muzi none se wowe iwabo wa keza ko mpaze ko mpazi neza ese ahubwo ikibazo ufite nuko keza atagutumiye mu bukwe nta nubwo nashaka kujyamo keza we mwibuke ko yaka agiye kujya muri Amerika yego muyo ibintu bashiki bacu bakunda bakunda visa modoka, bakunda visa bakunda n'inyama mutegereze rero yaka najya muri Amerika muraza kubona ari kumwe nande ari kumwe na keza so wewe wabimenye gute byagenze gute kugira ngo umenye burahuke mana mfite umujama wanje ukora kuri ambassador spark yaramamagara arambwira ati ibintu byabaye urabizi ndambwira ati biki ati yaka byagenze gutya na gutya uri kubyumva nanjye nyine nk'umuntu w'umupaparazi faster mita mfata ka bike ahubwo mwari muri ko mutaje mu bukwe bwa yaka ari muri ko naka kandi mfite ikibazo uragiye ugezeye ugende wambaye nakuriye gute wari wambaye gute mu bukwe nyine rebe uko nayo nambaye none se ubu hano nambaye gute wambaye nk'umuntu mu buzima busanzwe nk'uko yagenda yambaye mani fata ifoto yanjye nayo nambaye urebe uko nayo nambaye playing ntarebe ndabikwemere playing iki playing ubukwe urabona nayo nambaye koboyi inkuru ziri hano hanze yuko wateguye ubukwe kugira ngo utwike kugira ngo twike hano hanze cyane yawe izamuke kandi koko yaranazamutse iyo umuntu avuze gutyo nibyo koko ntago ari byo fugishwe nge nago nakoze cyane kugira ngo cyane cyangwa ngo twakoze ubukwe ngo ni nge nateguye ubukwe bwa yaka akose mwana neguye ubukwe gute ngiye mu mugi numije ubu mwese byari byarabananiye kuvuga ngo mujye mu mugi mukodesha amakanzu muyazane ngo mutegure ubwo bukwe yaka yararongoye ese ubundi nafite irongora keza nafite harongo inyise uya wishaka kumugisha ibintu afite kabanda yiwe agomba kuyikoresha yararongoye yakamwana we yakorongora byo gahoraho rongora urabizi uramufatira cyakase yaka ibi nawe yero bakubwira ntago bizi wowe cyamaye ngata okay bura ukavuga ngo buretse none ngiye ngo ikibazo none ngo munyamakuru yaka nta bushobozi afite bwo kuba yakora ubukwe kuki mwibaza ku bukwe bwa yaka njye ntabwo mvuze ko butashoboka ahubwo ni reka ngwe nange fact zigaragaza ko buratari ubukwe ubukwe tuzi yuko uko byagenda kose berekana bagiye mu murenge bafashe ku ibendera reka nkomeze icyo ngicyo uragisubiza ngenda gusubiza kugira ngo nirirwe njya no mu bintu yego tunagare n'ibindi n'ubukwe bwa yaka tubuveho yego yaka afite umuwundi mubebe witwa Sandrine uramuzi mwagiye mubona abantu benshi yego akundana nabo first yaka bamushinja ko ari ibiceri by'abandi yego bya Sandrine wundi ariko yaka iwe kuko nubundi mu mutima wiwe yaranabibasobanuriye ahubwo abantu biduta ngo yaka yakoze ubukwe ahubwo message irimo kuba yaka yarakoze ubukwe na keza ni iyihe keza yabahaye message na yakabaha message icyo mukeka ko kidashoboka kirashoboka kuba mwarumvaga ko yakatakora ubukwe cyangwa ngo mwumve ngo yakora ubukwe ngasakuze ngo ngakora iki yaka yakoze ubukwe first of all ku muntu unkurikiye sinzi ntabwo mba namamaje wamamagaye gutya ngo ni oya ntaribi amamaze umuntu wese ubishaka ajye kuri yawe TV arebe se koko ni ubukwe si ubukwe none ubu bakubaze iki kiganiro turi kumwe ibibazo bakubaza uzabishyire ku gapapuro nge nzaza mbisubiza uzasubisubiza reka nkubaze iki cyangwa ujye muri comment yego zawe usome umbwire ati hari umuntu wibajije iki kibazo abantu badukurikiranye kano kanya umaze kubona buri ubukwe bwa yaka wowe wemera ko ari ubukwe koko niba utemera ko ari ubukwe niki ushingiraho uvuga ko atari ubukwe azakigusubiza
cyangewe ndahari ndi Emmy ufite na nimero yanjye ni 0718178079 ubishaka azamamagare anampatere code ibyo nzamubwira azabikubwire ubibwira abanyarwanda bose babyumva urakoze cyane ubundi wifuzaga katumira monde mu buku wija nago mvuga ko nica kuza mu bukwe aha bakubwiye kare impamvu yatumye batajye mu murenge bizuteze ko batagiye mu murenge yatubwiye ko wenande yakayambwiye ko atarajya imbere y'ubutabera we yavuze kare n'ubutabera kuba atarajya imbere y'ubutabera yakawe nongere mbisubiremo yego yaka yarangije kwipimisha ibintu byose yarangiye kugira ngo ajye muri kujya imbere y'umurenge byari kumugora ubisubize gute katagiye cyangwa muri uko akanatagiye ubizigwe aho yaka yararongoye ubabana na sinabihakanye sinabihakanye munzimwe ndimo gusubiza inyuma kuki umubaje impamvu atagiye imbere y'umurenge cyangwa utakavarije by'umurenge akubwiye ngo ukimubaza gute ntago ibyo bindeba ikindeba yaka yakoze ubukwe sibyo none se ubundi najya ni mfite uburenganzira bwo kuba nabanza kujya mu rusenge umuntu wese afite uburenganzira si ngombwa ngo abanze mu mategeko ni n'abantu benshi babana bataragiye mu mategeko akabanza agakora ibindi bintu byose agasaba agakwa kandi si ngombwa ngo n'umuntu ajye no gusaba ngo abishyire public ma ababyeyi bashobora no kwicara neza ntabwo urajya mu bukwe ngo wumve ngo umubyeyi wa kanaka ntiyabashije kuboneka ntabwo urabyumva ndabizi bajya banakora n'ubukwe ifoto iteretse hariya bavuga ati undi ari icyo ndabizi wowe ahubwo ndumva uzi ubwenge oya nese ruswa ntabwo mfite reka mva nkubwira ikindi reka nkubwira ikindi cyaje kubaho iby'ubukwe wenda iby'umurenge wenda barawukoze ntabyo tuzi nta nibyo twitaye nta nubwo binabarira nta nibyo bitureba ubukwe butaba burimo impeta nimwe ukabona umuntu nta n'impeta nimwe afite ku kaboko impeta yambaye ku kirenge ayambaye ku ijosi ayambaye please twise by'abantu yego ni hehe wabonye keza yambaye impeta kwiri ndavuze nanjye ndakubaza niba wabonye yaka yambaye impeta kwino gira bibasobanura ndavuze impamvu iki atayambaye nuko urutoki itajyamo dore ikibazo rero itangazamakuru tugira yego Justin ni iki ngiki sibyo yakeje bundi arasobanura avuga ati impeta keza yamaye ntabwo yanyweraga cyo ni cyane ah none yo keza bamuhaye keza abonye na impeta yambaye ako amaso yanyu areba amaso yanyu areba gute ubundi reka nkubaze ni gute umuntu ajya kugura impeta ntabanza making sure yuko izo nese umuntu ajya kugura impeta wese bijya komera nka byane ngo Knowless iki ngo nawe ngo yarayambaye ngo niyo ngo rutoki naro ngo byaranyanze ute ngo yanga kumukwira Knowless we bya Knowless nago mbizi biramureba ibyo ni ibintu bye biramureba we na Kerema ariko ikintu ngomba kubabwira yaka ni umuntu umusore nk'abandi yakafite ubwenge kimwe nubwo abandi sorry yakatekereza nk'abandi yaka nubwo ibyo muba muvuga mu Rwanda ndababwiza kuri iyo tuza kuba tudafite umuntu umeze nka yaka we yari uburyo aza mu show business ntabwo show business yacu hano mu Rwanda yari kubimeze so impamvu rero yaka wabihakanye kuri dute yanyu mujya kudutanga ku bukwe bwa yaka yaka yakoze ubukwe yaka bari kumwe na Keza reka niyo hoteli barimo imivuge bari muri hoteli yitwa Montana ubu niho bari mu kwezi kwa buki yego niho bari ahubwo mwebwe mwarababa kutagiye kukavari ngo ubukwezi kwa buki se kandi ari wa kafarenze n'ubu se ninge mukozi nge nyine wa yawe ti ko nta video turabona nyuma y'ubukwe ngoma ahubwo mwebwe ahubwo ngiye mfite ikibazo cy'amatsiko kibabaza ikibazo ntago nde mu mubukwe umuntu witwa yago yago ni nshuti yanjye yego wundi ujya kukangura umwana inuzi irimo kubera ikingaze ngo mugire waritse umwana akirira undi ko yamushatse ari mu gitondo cya kare umuntu yakoze ubukwe bamuzindukiye ku muryango wa interview ngo ubukwe bwa ngo byagenze gutya kuki se nge ntagiye nuko akazi kawe kari karangiye kahese waratwitse icyo washaka gutwika waragitwitse icyarangiye rero big man reka nkubwire ntago ari ugutwika mwana yaka yakoze yakabana na Keza yakubare mu kwezi kwa buki mu minsi iri imbere Keza araza kubyarira yaka imfura reka ukira aho ngaho abatekereza ko ari ugutwika kwa yaka abatekereza ko ari ugutwika kwa yaka ibyo birabareba kuko na strawberry yambara ubusa na strawberry yambara ubusa urabo ko ushoyemo amafaranga ngaho gushoramo amafaranga se ngiye ninge nagiye gusabira yaka cyangwa ngo muze ndavuga gutega ukava aho uri ukagenda ugakora kongera ugasubirayo oya Uya wishaka kuzana bya bintu by'imitego ngo niba utarashoye amanga bakwishyura ngo kugira ngo kavare ngo ubukwe bwawe bande se nisa umuntu ujya gukora ubukwe imana ntibamwishyure none se ninjye wari umukameramani muri buri abuko nge nagiye nk'umunyamakuru
wo umukameramani wa shooting z'ubukwe bwa Yaka arahari bafite ibyo bavuga. Okay, nyereka footage uzambara unyereke abantu uzabyemere uzanyereke footage z'ubukwe bwose bwa Yaka. Yego ninzi kwerekaza ndo nzahita nzasaba imbabazi hano kuri usabize nzavuga yuko nabyemeye nuko Yaka yakoze ubukwe ariko mwebwe muri guhunyuza dore nubundi rereka mbabwire ima Yesu Imana yohereje umwana wayo mwisi aza gukora iki gucungura abantu ego ntimwabyemere niya ducungura mura mutembagura mura mutembagura mura mutembagura yakakurongora none se yaka murabihakanye muzemera iki muzemera ko Satani ari ukora aha emi ujusubira inyuma mu nkuru ba wakoze ukareba comment cyenjayo okay inkuru wakoze y'ubukwe bwa Yaka comment wabonye zihakana ubukwe bwa Yaka nizanyeya ngo nyine oya narebe buretse ndagusubiza yego muri comment de kandebe mhm muri maze kurabwira 150 bengahe 160 160 okay oye okay mbara winjira umbwire comment ziriho ndabe comment emi where man angara abantu benshi cyane kuko nange mu gukora inkuru uzanabone nkozi inkuru ngiye kureba Yaka abantu benshi baravuga muri gutwika Yaka ntagaze ibyo arimo kwikururiza iki ariko ibiki nicyo gituma navuze ati nyamara reka mvugane na emi uvuga ibyo navuga bakumva ko mvuze ibishego sibyo ntaga ari ibishego Yaka nagitsinaga bafite aragifite gine buretse Yaka ntiyatunga umugore ntago mbizi wivuga ngo ntago mbizi yamutu Yaka si wavuga ngo numustari Yaka fite nese abastari bose wari mu Rwanda batunga abagore Yaka fite nuza yiwe igare rye uri kubyumva keza yabasha kunyonga ego uri kubyumva wereka buretse keza yatwita uh-huh. keza yarera keza yabyara yabyara none ushatse kumbwira ko abastari bose bari mu Rwanda batunga abagore abastari bose bari mu Rwanda bazwi batunga abagore umuntu byananiye none ninde umuntu byananiye eka tubyo ubuye kuvuga ngo umusaza oy umusaza wowe muvuge nyine numva umuntu byananiye eh no umuntu umwe tujye tumuvuga nyine birangire niwe byananiye ninde niwe byananiye abantu tuzi batandukanye n'abagore babo baba star harimo Jay Polly yego ni ushatse kuvuga se Jay Polly sinamuvuze ninde se harimo Safi gusa umuntu nzi udashobora kuba ariko kukatera bitwereka ninde inde nyina abantu Eric Senderi Eric Senderi yahunze inshingano uh-huh. burana King James nawe yayi na King James King James kurana arabura iki arabura umushobozi ndi gutinya abura gutinyuka nk'ukwayaka cyariko n'esubu seri ahubwo ambwire na namurangire icyana icyana niki niki kizimu bashadibu nibari nibari hari ashadibu amushaka ahubwo aje akwemeye amushaka indese shadibu mbabura aka kanyu giye kubona muri kom cyangwa kubona telefone shadibu akubwira okay niba ufite gahunda tubane wabyemera ntago ari ukwiyemera ntago ari iki none se shadibu niki kiki cyadanje afite kuburyo umva ko ngiye ntakwemeye ahubwo nge sinamwemeye nyine naha nicyo nyine nakira ngo nicyo nindi bukubwira shadibu wamwemerera nicyo ntago navugaga ngo wenda ngo agushatse bya bintu bijyata ahubwo wowe wamwemerera ko nge nawe tubana yego nicyo nabazaga reka reka nge sinabana kubera iki impamvu nabana na shadibu aratwika ntagatwika shadibu ntagatwika ubu se shadibu ubundi ngiye mu basire queen umusire queen ngiye numva nge nabana nawe yego numu bebe witwa gaga gaga yeri okay. gaga yeri cyambere okay. si yaje akavuga akazimya umuntu witwa strawberry kambanze muhamagare na mu muhe bavugane sibyo se kamuguhe rwose gaga do reba intinyi wowe muhamagare oya mfatangire intinyi muhamagare umubwiye emi ubaka kanyare mu cyo hari umuntu hano umbwiye ngo aragushaka ku buryo unavyemeye mwabana na bintu birenze man ngiye gaga ni inshuti yawe gawamba bari ku kiyi telefone gacamo naga kwita se ngaho ndi strawberry ngo nakongo shadibu je shadibu sinamweme gute kubera iki se iciye mbo yitwa mama w'abana ko washaka nyina w'abana nuye se umugore so wabya reka reka hallo gaga simine hallo halo ntabwo ndi kukumva reka nongere ngo wamagare so inshuro ya mbere ndabona byanze warutangiye kunyemeza uburyo atamfata
sawa gaga njewe yanze kumufata yanze kumufata sibyo impamvu mvuze gutyo waravuze ngo nago yamfata kandi hari kintu abasore hari kintu abasore tujye twitwaza cyane cyane nk'abantu dukora bene football gisindiking James sibyo sima mbwese ngagera intenge ariko nabo biririmba wi gaga bite Gaga na uhari yari kuri charge yagiye kwa muganga. Oh, so we mubwire ihangane. Bigman wa mushakaga. Eh. Ahubwo warani. Suhombye. Hamagara Shadib. Bimubwire. The boss arya ni ntane ngingira Airtel. Nago nyamamagara bya Airtel. Ni abana n'umuntu utumwe Airtel. Ni yakoresha ariko kuri call sanswe. Reka reka. Nuko. Mane nawo bundi singuye yakamwana aka yakoze ubukwe. Okay, yaka, reka reka mbere, reka reka mbere. Yakabwa ubukwe ndimo kureba hano. Sibyo imaze kurebwa ni 1,600,000, sibyo? 1,600,000. Ariko washyizeho agatumbnail gatwika. Kuba wateguye umugisha. Tarahonde. Ako mwana naga ari gutegura kandi aka kazi tubamo, sibyo? Tukacuka buri munsi. Hari abantu kubera ko ijambo YouTube abantu barifashe nyine nk'ibintu by'imikino abantu tujye tugukora imikino none n'ibintu by'ukuri ntago bajye bapfa kubyemera noneho dukora iki mwana tujye tugenda twambaye ubusa bamenye ko none arabyo tuvuga by'ukuri ntago mbi ari igihe n'abantu bataguha n'agaciro nyine ko abantu byabo rero yaka mbonero no kubikoreza urugo ruhire ndabona ndabona internet arimo kugenda nabi ufite comment 880,884 nenye like ni zingara 2,500 ani like 226 ariko kurekinga ikintu ntago mu wakemeye oh nese wajya kurekinga ikintu teme mu nyarwanda ibyo bintu biba gumvara ahubwo abatarabyemeye nabanga ba 200 ariko aba babirayikinze barabyemeye umusaza okay akakanya turimo gusoza kuri yakakwemera tugenda natundi tuntu tugana no gutonka 5 umuntu utemera ko yakayakoze ubuko nicyo umubwira uwabyemeye nicyo umubwira azaza testing yakarebe nimba zikurongora cyangwa atabizi nise gukora ubuko no kurongora bihuriye he none se ko aricyo numva mushobora kwa mwaraduseho haranagwa washutinze baryamanye washutinze ubukwe none nyine nge nakubajije ikibazo nka big man yakafite igikoresha imana yamuhaye of course Sandrina afite igikoresho na Imana ya muha. Aha, none yakafite ubwenge butekereza yatera inda agatunga umugore. Yanabyara. Yanabyara. Ni igiki wowe kikwemeza ko atakoze ubukwe? Ni igiki? Njyewe nari nimo kubariza abantu batabyemera. Utabyemera? None nje namubwiye. Okay, naka kanya arantu nasanze yakawenyine. Atari kumwe n'umugore we. Ako kanya. Ubu wowe uri kumwe n'umukobwa mukunda? Nta mukobwa mfite ngende tukundana. Andaya muri ubu se ubagabo bose bari mu mujyi wa Kigali na mukobwa mfite dukunda ubabagabo bose bari kugenda muri uno mujyi wa Kigali nako hashize umunsi bashakanye nako hashize umunsi bashakanye ubu yakakakanyura uravuga ko atari kumwe n'umugore we muhamagare ma nimero ye kandi uyifite muhamagare ma nimero ye ma nimero ye yandese yayaka reka ngo iya manager Rega yakagira manager. Ashobwo tangira kwambira manager buse ngiye nange sinahita nguye. Sinahita nguye umupampe josho akahita kwita bakakubwira ko ndimo kwesha ikiganiro. Yarabaherekeje mu kwezi kwa buki. Nge nakubwiye ahantu bari. Okay. Sibyo. Uko sikindi ushaka ni. Okay. Tukiraho ngaho. Hari abantu benshi barimo gufata abantu barimo gufata yaka. Bakamushakamo indonge. Bakamushakamo yabiretse maze ngusobanure. Bakamushakamo ikintu cyatuma ngiye ngura imodoka. Ako nawe uri. Deka uri kuri kunzana mu yakase ni cyamukuye oya nawe urimo nese none se yakana mukoreshereje ubukwe none se nge namukoreshereje ubukwe ntago ari we mvuze ako fikaba ba jama rero mwana reka rero mbabwire ye ahubwo nzaje ngiye nge rekana nishinganisha kirika nabantu bankurikiranye babyumve nge ndishinganishije wishinganisha ibiki kuki muri kuvuga ngo emi Ubarimo abantu bavuga ngo burabukwe ngo warabuteguye ngo ugiye gukuramo amafaranga menshi ngo inkuru ngo yarebwe reka reka nimwumva napfuye abantu bazabanyishe ni hagati ya Big Man na Yago nande na Manibu na wa wundi uvuga bya bintu ibiki umwuvuga ibintu byo gusambana na Shangazi n'uvuga ibintu byo gusambana bya bindi nyina bayigisha abantu gukora geste sibyo wese je gesto zikwikora ntabwo mbizi kudashaka umugore ubundi
Aha Emmy ufite ufite girlfriend nta ufite yego cyangwa ufite umukobwa dukundana kandi ndamukunda aba mu Rwanda ntaga aba mu Rwanda umukobwa dukundana inereka ngusubise ntago umukobwa dukundana aba hano mu Rwanda Wera se didi kwemeza ko umukobwa dukora ese urugo rurasenyutse ntago rusenyutse okay emi no no mu buzima bwawe ni kwemeza ko umukobwa dukundana ataba mu Rwanda ndakunze imana eh nkunda aba diaspora eh okay musema gwe none bimeze bite itangaza makuru bimeze bite urabona wari guma mu aka kanya ibyaye umwana amushikariza guma mu itangaza makuru cyangwa amugira ati peti we ya nabimukundisha kuko itangaza makuru ni ryiza icyo ni cyambere ufite televiziyo mu rugo rikorebera mu match mu rugo ya boss itangaza makuru nari kuyemo kanari ufite na company yitwa gute company yitwa Utam Cake ikora cake Utam Cake ama cake za anniversary na makwe ikorera ku muhima ya no tono nyine turi aho ngaho nyine bitari bino ku buryo umuntu yavuga ngo yemeye ku banyarwanda okay gusa ikintu wenda ngira ngo mvuga ari umuntu ushobora kubyumva kumva mvuze ngo wenda ngo mfite ngakano ngo nakuyemo akagira ngo meze nk'ababana berwa ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo twambaye ibirombe ngo ya ntabwo ari ibyo we wambaye iki nambaye ibintu bisa oya nambaye ibintu bisanzwe nk'iby'umunyarwanda wari wese cyangwa ucitse nkawe akantu nambaye ahantu bitandukanye nawe urakambaye nge nambaye agasagurya zahabu wambaye zahabu wowe wambaye agasagurya nyine wambaye zahabu nge nambaye pirate telefone mfite niyo ufite ntagari mfite zana turebe cyane mana tujya n'umuntu yereka guseka cyane bansekere telefone ya itangaza makuru ni ryiza yeah. Ariko nanone bamwe na bamwe bagenzi bacu ntabwo babyitwaramo neza okay twagiye abatabyitwaramo neza ni nk'abantu so mbere wenda nanisegure ku bantu hari n'abantu buri abantu bananyikunze cyangwa buri muntu agera n'abantu bamukunda mbere natangiye nkora ibintu abantu bakabyita ngo ni ibintu by'ibishego ako si bishego nejo narabisobanuye ahandi nabo bari bamamagaye ngo nsobanure kuko bwayaka urabizi ko mu Rwanda tugira igitabo cya mpangara ngo hangare okay ngo mpangara ngo hangare live mbanza wadage nawe uririnde ariko cyangwa uyu muja mwashuka sibyo igitabo cya mpangara ngo hangare nicyo narindi gusobanura kirahari kandi kiri no mu byigwa hano mu gihugu okay wenda nubwo mu ishuri abantu batarajyamo ngo babyige ikindi cya kabiri ku muntu wize biology kubaza ngo umukobwa ngo uranyara sibyo cyangwa ngo uri isugi wenda ibyo byo kunyara kuko nago biba bindeba nta muntu utanyara ariko ntacyo nta muntu utanyara urakoze ahubwo nuko abantu babifata bakabishyira mu yindi sense kubaza umukobwa ngo uri isugi tuzi ko mbere mu Rwanda mu myaka yashize ya kera abakobwa bajyaga mu byo bita urubohero bakajya guca imyeyo ku buryo n'umusore iyo yajyaga gushaka n'umukobwa ngira ngo urabizi abantu bize ama histoire njye ntabwo nize histoire ariko wenda nabiciyemo gakenya wasangaga hari urubohero abakobwa bakajya guhura ukumva ngo umukobwa ati yagiye guca imyeyo cyangwa yacimye ntabwo urumva se bivuga nabo bashangaze nende kuvuga ukumva no ku maradiyo bari kuvuga ngo umukobwa utaraciyeyo ngo umukobwa ngo nimba ngomva ngo kuri wowe ngo umugabo wawe nyine utaza n'amavangingo so kubibaza gutyo ntabwo ari ikibazo ahubwo hari abandi babifata bakabyitwaza ko bakaba babasha gukora ibindi bintu bakabasha gukora ibindi bintu okay emitiri gusoza mukanyara kantu uvuze men byari joke ibintu uvuze ngo nupfa ngo ni twebwe uzabibaza byari joke okay urumva ushaka wigeze guhura n'ikibazo gishyari hagati yawe n'abandi bagenzi bawe mukora itangazamakuru rimwe reka ndeke kuvuga reka na mentioning hariho kuri YouTube tureke kuvuga ngo ni kuri radio turi kuvuga ngo ni kuri televiziyo wahuye n'ikibazo cy'ishyari ku buryo ubona arakubangamiye mu buzima ntabwo nkubwiye ngo uvugwe ariko reka mbivuge wenda njye simbije ku bantu dukora wenda ni nk'uko no mu kazi gasanzwe k'umuyede cyangwa umufundi umwe ashobora kuba afite umwiko undi ntawe afite cyangwa undi yarakoresheje umwiko mwiza undi wenda akaba afite undi mwiko akabona ahantu agiye kuwukoresha bitari bukure akaba yagutira rero natwe showbiz uzabona nk'uko ubu ndi hano ni nk'uko n'ejo nshobora kuba ndi hariya ugasanga umuntu araguhamagara akubwira ati se wampaye nimero ya kanaka ko namubonye kandi n'abantu banjye bari kumunsa ugasanga umuntu arakubwira ati umuntu nk'aho yamubyaye imana atana namubyaye tu kumva kanaka ati
ati na nimero yiwe ngira ati kandi uriya muntu ntagakunda gukora ibi bintu binibi binyo abo bantu murana bo cyane kuri YouTube ho namashyara abayuzuye mana rega abana korogesha umusaza anakorogesha ubu niki urimo gukora kugira ngo atazakoroga ahubwo reka nkore muzandoge tu ni napfa abantu bazabone ko nazize gukora mpangara ngo hangara utangiye kumpangara oya urashaka kunjyana mu bintu by'ibishego kandi ntabwo mbishaka kandi nabivuyemo kandi narakijije okay emi genera ubutumwa turi gusoza abantu bari barakuze abantu benshi bari bakuze abatari bakuze nihe bagusanga ngo yena nubona ni wamamaza na utamu ngiye nkumbuye strawberry uramukumbuye byata okay strawberry reka nkufashe ikintu kimwe ndamukumbuye kankufashe ikintu kimwe mukumbuye gutya kumubona mukumbuye kumwumva no kumubona kibazo telefone ye bisaba kumuhamagara nka gatatu cyangwa kana ukabona ukabona kumubona wasanga bari gusereyinga kuri telefone hari uburyo sinzi kode aba yarishyizemo rwose kanicamo kabiri biri gucamo yari yarakuborotse halo bite bite baby makuru yawe nitwa Big Man hari umuntu turi kumwe ushaka kuganira ngo aragukunda cyane ufite umwanya cyane ntawe ufite ngaragukumbuye akera strobe bimeze bite uruko ni byiza mwana ubu tuvugana ubaka kanya turi kuvugana njyewe ndi mu kiganiro bantumiye njyewe nkubwiza ukuri njyewe ndivugiye ngo nkumbuye strobe ngo ndamukunda byatanu niyemi muri kuvugana sibyo rero urabizi ukuri inshuti yanjye ndagukunda urabizi sibyo Bigiye rero nandi kumubwira ngo uri inshuti yanjye ndanakwikundira ndanagukumbuye ahita avuga ngo reka guhamagara ubu tuvugana kakaya turi mu kiganiro turi inshuti gute pana yewe natwe turi inshuti gute azi ko ngo njye nawe dukundana njye nkubwira strawberry yewe nkundana nawe ntabwo navuze ko dukundana aro uranzi se ko numva ntakuzi niyeme ntabwo nkuzi sorry ubwo uragira ngo byose mbivuge nta kibazo ibyo ushaka byose namukopye ubu strawberry ahise yirye oya reka nze nkumvisha akawadiyo ka strawberry sibyo kanze nkakumvisha strawberry yego ejo namufasha kari kode murimo kuvugana turi kuvugana sheri ndagukunda nyine nicyo kintu nagira ngo ako kantu tugakomozeho uramba bikoze kugira ngo ngushotore abakobwa bo mu Rwanda cyangwa umukobwa wese bumva ko ari umustari ashobora kumva ko aka kanya turi live turi mu kiganiro agahita yerya so cyangwa no kugira ngo ubu ngubu strawberry ashobora gukora ikintu cyose kugira ngo uba aka kanya dushobora gukora iki kiganiro ejo strawberry ukamubona ahandi urabyemera wenda wumvishe ko nakubwiye ntagakoze ntaganze ndetse nze nkumvishe aka audio ase audio urimo kuyishaka ye ko muri abana yibuze oya reka nyikwereke memory card ngiye emi ari gutwika ako nyine n'ubusanzwe ndatwika umusaza eh baratwika ufite mama audio ase koma muri ufitemo ibishego byinshi ubone urumva ushaka kurya ibiraha nka bingahe kare sha bice pe wose se strawberry ibyo ushaka bari bizana si wowe no yikumbe biraha umva ndabikumbuye uko byaruka cya gihe tuzitangira mu mujyi mukuri pe mbiheruka cya gihe ngasha ndagupfa kera nyine utaraba icyamamare aha reka reka none se mwana ko wabuze byagenze ute ko wabuze warabyaye ubuze ko wabuze byagenze ute sha ndahari tu ubu ninde se none se bari njye nabo bakakanya ninde wabo twitse wamutwitse nawe oya njye nagombye ubundi mupfike ntacyo dupfa just ni inshuti yanjye iyo ni inshuti yawe ariko yarashatse nyine kukwirengagiza yarashatse kunsebye sibyo ariko n'abantu badukurikiye nicyo kintu mba ngira ngo mbabwire ushobora kuba uziranye n'umuntu
ufite nimero z'umuntu Strawberry kugira ngo bwa mbere mubone kuri Instagram wamubonye ryari kugira ngo musobanurire Strawberry ya 2018 harigera Demir 18 no yatangiye kwamamara cyane Demir 2019 2019 namukoresha interview mukwa nk'umukwa gatatu mukwa kane gutyo urakoze cyane iyi audio ntabwo ngiye nshobora kuyisiba ashobora kuzajya nahandi akavuga ngo emi nago muzi iyo audio ni yaryari reka nkwereke itariki oya nari ni ejo ejo okay ejo ari kwa kangana ejo byari kwa gatandatu ku itariki zingana oya byari kwa gatanu ku itariki zingana itariki ubu ngo akakanya turi ku itariki 12 ejo byari 11 ejo byari 11 sibyo ndetse subire kuri noza kuri memory card nikuye he dore ndumva ariye nayibonye nayibonye ni ku itariki 10 ku itariki 10 okay so gere cyo kugira Strawberry rero araya nyine uramutwitse oya hari kintu nyine nange kugusobanura nkubaza ngo wamwumvishe ryari radio yanyu ya mbere yakozeho ari umunyamakuru ni iyi Fine FM ni Fine FM tagira ngo nkuyemeyeho ufite nimero y'umuntu witwa uyu ukora ikiganiro cya The Vibe Show wamamaye umubaze ngo ntayo mfite umubaze ngo kugira ngo umenye Strawberry nyirize ninde muntu akomwe twari turi Kicukiro ndi kwa Strawberry mu rugo e niho nararaga oya ntago nararaga ibyo nabyo nkubwiye mana ni nkuko hari umuntu ushobora kumbaza ngo warore ntavuze ngo naganze ubaka kanya wemera ko nshobora kumpamagara tukavuga ntaga kuzi nyine none se biraha twabisangiriye Nese ka kwihakanya imbere y'abantu. Wende iyi video warayifashe nyine. Uyo audio warayifashe nyine. Ifata gute Strawberry ni igikiwe. Natwika se? Reka reka. Atwika gute? Ni umwemera se? Nemera ndese. Berry. Navuze ni inshuti yanjye. Kuvuga ngo umuntu ni inshuti yawe nibivuze kuba umwe. Ubu se ni inshuti yanjye. Inde? Wowe. Uranyemera se? Njye uri inshuti yanjye. Turi inshuti bisanzwe ariko dushobora kuba turi inshuti mu byo nkuru utabyemera ni yarago twitse nyine si byo mwa ariko ese umwishyura ariko oya nago ariko nzajya kumurukurira ibiraha ndumva bikunda oya Strawberry ariko akunda ibiraha mana Strawberry reka ngo izina ry'Imana Strawberry akunda ibiraha bimwe ku rwego rwo hejuru Okay, gira icyo ubwira abantu ubarangire naho uba ubarangire na nimero ya telefone n'ubitanga na social media zawe zose naho ukora naho uzi mu kintu mwaka utaha ndagira ngo mereze ubutumwa abanyarwanda ibi mbivuze hari umushora kuvuga ngo na Strawberry mufitanye beef na beef dufitanye yeah wenda sinzi sibyo mwebwe muzi ko yitwa Strawberry yitwa Hanze wenda reka ndebe bakakanya tuzabona iki kiganiro ngiye mbikoze nkumvishije iyo audio kuko yaratangiye ko yarantwitse imbere y'imbaga y'abantu buriya narinsebye mwana sinari ntayibaba nari ntayibaba sibyo nari ntayibaba sibyo rayini wiri bizi sibyo dore ngiyi na nimero yiwe ndayifite uri kubyumva ma nari ntayibaba ndakasuka ingingire oke reka dusoze ma reka dusoze ehe buretse reka nkwereke wenda utagira ngo ubu none dore Strawberry dore kakuvugana ryari kuwa kane ku itariki 9 naramuhamagaye kuwa kane sibyo ariko naramuhamagara gusa ntajya guhamagara ibyo nta kibazo kibirimo mana hari kibazo nta kibazo nyine iki none urebe n'iminota nge nawe twavuganye bavuganye iminota hafi 20 mwana n'ese ubwo nico kintu ngira ngo ngire muganira sibira nadi bira twatema tuganira ku bintu bya business nashakaga ko dukora sibyo okay ikintu namubwira nakomeza akazi arimo Courage atazongera ko kugutwika oya ahubwo atazongera kumenyera kuko ababarira amababazo babasireye kwini tuba dufite ibintu byabo byinshi hari n'uwo ejo namiruka guhamagara arangije arambwira ngo Justin udafite ibihumbi ijana ntabwo adashobora gukorana na televiziyo nawe audio yiwe ndayifite rero ikintu nabwira abanyarwanda mukunda ibintu dukora kwanze dukunda iby'iwacu twere kuvuga ngo ngabantu ngo mukorera ngo kuri YouTube channel ngo be ngo nta butumwa burimo ngo naki ndagira ngo umenyeshe ko abantu benshi bagiye bagaragara mu gihugu bagiye bafashwa byagiye bituruka kuri YouTube ntabwo byaturutse ku yandi manuzi cyangwa kuri radio runaka YouTube ni umufatanyabikorwa n'aya mateleviziyo akorera kuri satellite
sibyo no mufatanya bikorwa YouTube na ahantu ushobora kugaragariza impano yawe. YouTube na ahantu ushobora kujya abantu bakagukunda bakagufasha ugakora igisupusupu yaturutse hehe, yakamwana yavuye hehe, dufashanye nongere nkore urujijo. Yakamwana yakoze ubukwe nongere mbisubiremo, ntago ari njye namuteguriye ubukwe, yabuteguye muri bije yiwe yari yateguye nk'umuntu wese ujya gusaba agakwa nk'uko aba yateguye bije y'ubukwe bwiwe. Njyewe ku mbuga zanjye kwanza babanze bakore kuri subscribe kuri channel yawe bagushyigikire, banakomantinge ku biganiro ukora. Ntuzongera kuvuga ibishego. Asi ibishego ni icyo igishego navuze. Ubundi ujye wemera umukobwa mukundana wamuhakanye. Aka kanya nta mukobwa mfite dukundana. Uramufite. Ngonyo muza nawe nkuko ndakunyumva. Nyine uramufite. Wakora koze basi ugura mu mpaye. Ubundi imbuga zanjye kuri Instagram nitwa Emi Nyawe 2020. Kuri Facebook ni Emi Rwanda double Emi Rwanda. Ndumva nizo mbuga. Noneho kuri YouTube nkorera channel yitwa Yawe TV. Bagende bareba ubwo bukwe bwa Yaka bakubaze ibibazo bashaka. Nzagaruka hano uzabyanike ku gapapuro, buri muntu nzamusubiza 100% ibyo bashaka kumusubiza. Emi urakoze cyane. Narebe ubwire strawberry katazongera. Strawberry ni umwana nk'abandi.